rimwe mu mashuri akwiye gukomerwa ya mashyi ni ryitwa International Technical School of Kigali ITS. Aba bigisha ubukerarugendo, imicungire n'imikorere y'amahoteli ndetse n'ikoranabuhanga rya mudasobwa. Batanga amasomo y'igihe gito ku kubaka gahunda za mudasobwa no gufata amafoto n'amashusho. Iyo biza kuba nka kera, umba nkubwiye ko iyo wiza aya masomo muri iri shuri uhavuka ajya guhatana ku isoko ry'umurimo. Gusa ibisiko bimeze, ahubwo ivuye kwiga hano uhita ujya mu kazi. Iyo biza kuba nka kera, mba nkubwiye ko numara kwiga hano muri aya masomo uzabona akazi hariho hose mu Rwanda, ariko sibyo, uzabona akazi hariho hose ku isi kubera ko iri ni ishuri mpuzamahanga ritanga amasomo ari ku rwego mpuzamahanga. Aba ntabwo baguha urupapuro ngo ujye gushaka aho bakumenyereza umwuga, ahubwo bagufata akaboko bakakujyana mu kigo kimenyereza imyuga cyangwa se kiguha ibyitwa stage kandi bagakurikirana uko ubikora. Kumenya ukuri kw'ibi byose navugaga biragusaba kujya aho iri shuri rikorera mu murenge wa Ndera Igasogi ku muhanda KK nimero ya gatatu. Batangiye kwandika abashaka kwiga muri iri shuri. International Technical School ITS Kigali riramenyesha abantu bose bifuza kuryigamo mu mwaka w'amashuri 2022-2023 yuko kwiyandikisha byatangiye aho ishuri riherereye Igasogi mu kilometero kimwe gusuvuye ku isoko ryo ku Murindi. Ku bindi bisobanuro hamagara 0788-79-14-16. RedBlue JD. Ndabasuje mwese mudukurikira. Nge nitwa Mufenda Joel, United Blue JD. Tariki 8 ni bw'umwamikazi w'Ubwongereza byavuzwe ko yapfuye, birumvikana bibafite imyaka 96 yose yarashaje. Nta mugabo kandi reka yigendera umusaza we, no kuvuga umugabo we Philippe bari barakundanye urumamo mu mwaka ushize nawe nibwo yapfuye, none nawe aramusanze. Ahari yenda dukurikije ibyo tubona henshi, ubu hari n'abakeka ko umwamikazi yamaze gushyingurwa, ariko siko bimeze. Uyu ni umunsi wa gatanu apfuye kandi narashyingurwa. Mwibaze ko n'iminsi kandi gihari, kuko nibura zarenzwe hagatagatariki 19 z'ukwezi kwa 9 umwaka w'2022. Ese ibyo ni ukubera iki? Kandi hari kuba ibikorwa kibituma atashyingurwa mu minsi twavuga ko ari mike. Icyakora biteriye amaso usanga bijyanye n'imihango ya cyami, ibintu tugiye no kugarukaho muri iki kiganiro. Mbere yuko tubigarukaho ariko, reka mbabwire ko nitwa Mupenda Joel, United Blue JD. Ikaze turebera hamwe ko biri kugenda umunsi ku munsi kugera umwamikazi riza bitashyinguwe. Muzi. Mu baci batanga ubuhamya. Nari mfite ikibazo cyo kubura urubyaro kubera ikibazo cy'imisemburo mike nari mfite. Naje kugana ivuriro Everlife riramfasha, ubu nanjye mfite umwana. Mu ivuriro Everlife nayivurije ibibazo by'umwijima n'iby'amabanga y'abashakanye. Mwabyiyumviye, nivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho wabuherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga kuri 0780-8-27-30. Everlife, icyizere cy'ubuzima. Mu kuri wa 12 z'ukwezi kwa 9 umwaka w'2022, isanduku y'umwamikazi yageze ya Denmark muri Scotland mbere yuko ku wa mbere tariki 19 z'ukwezi kwa 9 asezerwaho ku rwego rwa leta. Abaturage bazabona kanya ko kumusezeraho bwa nyuma no kureba isanduku ye mbere na mbere muri kiliziya nkuru ya Saint Gilles Cathedral, birumvikana ya Denmark, na nyuma yaho mu nyubako ya Westminster Hall, aho umwamikazi azamara iminsi ine kugira ngo abaturage bamusezereho. Umwami Sharje wa gatatu nawe azazenguruka ibihugu bine bigize ubwami bw'Ubwongereza. Hano tugiye kurebera hamwe ko ibikorwa biri kugenda umunsi ku munsi ni hagati y'itabaruka ry'umwamikazi Elizabeth ndetse no kuba yashyingurwa. Kuri uyu munsi wa kabiri tariki 13 z'ukwezi kwa 9, isanduku y'umwamikazi iraza gukurwa muri kiliziya nkuru ya Saint Gilles Cathedral, ijyanwe ku kibuga cy'indege cya Edinburgh, nuko ihavanwe n'indege iyijyanye Norfolk mu gice cy'uburengerazuba cya London, ni Londres mu Bwongereza.
igikomangomakazi Anne nicyo byari biteganyijwe ko kiza guherekeza iyo sanduku. Mbere y'uko iyo sanduku ihaguruka, byari byitezwe ko iyo sanduku igera i Londres mbere gato ya saa moya za nijoro, nuko nyuma yaho yerekezwa mu ngoro ya Buckingham. Aho kandi byakukanyiraza kuhahurira n'umwami ndetse n'umwamikazi Camilla. Inzira yo kuva muri kiliziya nkuru ya St Gilles Cathedral mu rugendo rwo mu muhanda kugeza ku kibuga cy'indege cya Edinburgh mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri yari itaratangazwa, ariko abaturage bazashobora kureba murambo. Ye byaje no kugaragara ko abaturage bose bari bari ku muhanda. Mbere yaho kandi kuri uyu munsi, umwami na Camilla byari biteganyijwe ko basura Belfast, umurwa mukuru wa Ireland y'Amajyaruguru, no kuvuga Northern Ireland, aho umwami yaje guhura n'umunyamabanga wa Ireland y'Amajyaruguru, Deputy Chris Heaton Harris, birumvikana hamwe n'abandi bategetsi b'amashyaka. Nyuma y'inama y'abakuru b'amadini, umwami Charles na Camilla baje no kwitabira isengesho muri kiliziya nkuru ya St Anne Cathedral mbere y'uko basubira i Londres, aho bari buze guhurira n'isanduku y'umwamikazi. Ibyo ni byaranze uyu munsi wo ku itariki 16, no kuvuga kuri uyu wa kabiri. Gusa reka dukomereze no ku minsi iri imbere. Ku wa gatatu tariki 14 z'ukwezi kwa 9, urebye niho dukomereje. Isanduku y'umwamikazi izakora urugendo iva mu ngoro ya Buckingham yerekeza mu nyubako ya Westminster Hall nyuma gato ya saa 8 z'amanywa, birumvikana izamara iminsi n'isezerwaho. Uko kuyihashyira kuvuza igikorwa cy'ubutegetsi, aho ashyirwa ku karubanda by'umwihariko mbere y'umuhango wo gushyingura. Imbaga y'abantu izashobora kureba iyo sanduku iri mu nzira yerekeza rwagati muri Londres mu duce twa Queen's Garden, The Mall, Horseguard Elk, Whitehall, Parliament Street, Parliament Square ndetse na New Palace Yard. Utwo ni uduce duherereye i Londres. Ni nabwo kandi iyo sanduku izarimbishwa kurushaho, yambikwa igikomo cy'ikamba, ikindi kikaba kizwi ku izina rya Imperial State Crown, byakukanye ijyanwe itwawe ku cyo kuyitwaramo kirasirwaho imbunda ya rutura. Icyo kintu kikaba ari cyo umutwe w'ingabo urasa imbunda ziremereye, ikindi ukaba witwa King's Troop Royal Horse Artillery. Umwami nabo mu muryango w'ibwami bazagenda n'amaguru nyuma yayo. Ni mu rugendo ruzamara iminota 38. Igeze mu nyubako ya Westminster Hall, isanduku izaharuhukirira ahantu higiye hejuru. Uburi nguni yaho hano yateguriwe izagirirwa amasaha 28 ku munsi n'abasirikare bo mu mitwe ikorera mu rugo rw'ibwami. Musenyeri mukuru wa Canterbury Justin Welby azakora isengesho rigufi ryitabirwa n'umwami Sharire ndetse n'abandi bo mu muryango w'ibwami mbere y'uko iyo nyubako ifungurirwa abaturage. Byose biri ku murongo. Abaturage bazashobora gusezera bwa nyuma ku isanduku y'umwamikazi guhera saa 11 z'umugoroba. Inyubako ya Westminster Hall izakomeza kuba ifunguye amasaha 28 ku munsi kugeza saa 12:30 za mu gitondo zo kuwa mbere tariki 19 z'ukwezi kwa 9. Abantu bamenyeshejwe mbere ko bashobora kuzatonda umurongo mu gihe cy'amasaha menshi, bishoboka ko na nijoro bawutonda bafite akanya gato cyane ko kwicara kuko umurongo uzaba urimo gukomeza kugenda. Dukomereze ku munsi wa 4, ubwo ni tariki 15 z'ukwezi kwa 9 uyu mwaka w'2022. Uyu munsi ni umwe mu minsi ine yuzuye, aho umugogo w'umwamikazi uzaba uruhukiye mu nyubako ya Westminster Hall ukahaguma kugeza mu gitondo cyo gushyingurwa. Byitezwe ko abantu babarirwa mu 100,000 baje kumwunamira bazashobora kumusezeraho muri iyi nyubako yubatswe mu kinyejana cya 11, ikaba ari cyo gice kimaze imyaka myinshi mu bice byose bigize ingoro ya Westminster. Gahunda kandi zirakomereza no ku itariki 16 z'ukwezi kwa 9. Isanduku y'umwamikazi izaruhukira mu nyubako ya Westminster Hall ku munsi wa kabiri wuzuye, aho abaturage bazashobora kumusezeraho. Umwami na Camilla umugore we bazerekeza muri Wales cyangwa se Pays de Galles, rubu ruzinduko rwa nyuma rw'umwami, birumvikana mu bihugu byose bine bigize ubwami bw'u Bwongereza. Ku wa gatanu tariki 17 z'ukwezi kwa 9, isanduku y'umwamikazi urebye izaba igiruhukiye mu nyubako ya Westminster Hall ku munsi wa gatatu wuzuye. Ku cyumweru tariki 18 z'ukwezi kwa 9, isanduku y'umwamikazi nabwo izaba ikiruhukiye mu nyubako ya Westminster Hall ku munsi wa 4 wuzuye. Umunsi usaba usigaye ni umunsi wo kuwa mbere tariki 19 z'ukwezi kwa 9 umwaka w'2022. Ni umunsi umwamikazi azashyingurwa, birumvikana karenzwa hagataka. Kuruhukira hasezerwaho nk'umwamikazi kuzarangira ni uko isanduku ijyanwa mu mutambagiro mu rusengero ikindi rwa Westminster Abbey kugira ngo isezerweho ku rwego rwa leta. Uyu azaba ari umunsi w'ikiruhuko mu Bwongereza hose kandi ku bantu bose. Batumiwe muri uwo muhango harimo abo mu muryango we, abanyapolitiki bo ku rwego rwo hejuru mu Bwongereza, abakuru b'ibihugu bitandukanye ku isi ndetse n'abahagarariye imiryango y'abafasha y'ubugiraneza.
Nyuma y'uwo muhango isanduku izagera mu mutambagiro iva muri Westminster Abbey yerekeza Wellington Arc naho ihave yerekeza Windsor. Imodoka ya leta byakukanye biteganyijwe ko izahita itwara isanduku inyuze mu muhanda wa Long Walk iyijyanye muri Chapel ya St George Chapel iri muri Windsor Chapel ahazabera umuhango wa nyuma wo kuyisezeraho. Birumvikana mbere y'uko ashyingurwa. Dukomoza kandi ku mihango iri kuba by'umwihariko hagati y'uko umwamikazi w'Ubwongereza apfuye ndetse no kugeza azashyingurwa. Reka dukomeze nanone ku munsi wa mbere ubwo ni tariki 12 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 2022. Icyo gihe umwami w'Ubwongereza yatangiriye umunsi Londere asura inyubako ya Westminster Hall aho inteko ishinga amategeko y'umutwe w'abadepite ndetse n'umutwe wa seniteranira ni naho kandi Sharire yavugiye ijambo. Yaraherekejwe n'umugore we Camilla wahawe izina rya Queen Consort. Umwami Sharire nyuma nibwo yaje gufata indege yerekeza ya Denmark aho hari saa 8:25 z'amanywa ku isaha yaho ndetse aza kugenda n'amaguru inyuma y'isanduku y'umwamikazi iva mu ngoro ya Holyrood House ya Denmark yerekeza kuri kiliziya nkuru ya St Giles Cathedral. Abaturage nabwo bwa mbere bashoboye kureba umutambagiro ubwo umwamikazi Sharire n'umugore we banyuraga mu muhanda wa Royal Mile rugikubita. Kandi kuri uwo munsi wa mbere ku itariki 12 habaye amasengesho yo kwizihiza ubuzima bw'umwamikazi yabaye ku isaha y'isaa 9 z'amanywa guhera saa 11 z'umugoroba. Abaturage bashoboye kureba isanduku yari irimo iza mu buruhukiro muri iyo kiliziya nkuru mu gihe cy'amasaha 28. Ni nabwo abategetsi bavuze ko uburyo bwo gutonda umurongo buza kuba buhari kandi ko hari indi makuru kuri uyu muhango aza gutangazwa. Abitabira icyo gikorwa nuko muri rusange urebye ibikorwa biteganyijwe. Umwamikazi Elizabeth wa kabiri yabonye izuba kwa 2021 mata umwaka w'igihumbi 1926 ahabwa amazina ya Elizabeth Alexandra Main Windsor kandi yavukiye mu murwa mukuru w'Ubwongereza i Londere ku gikomangoma Albert. Nyuma waje guhinduka umwami wa gatandatu na nyina witwaga Elizabeth Bowes Lyon. Yari afite akazina k'agatirano ka Lilibet ntawe igeze akeka ko azaba umwamikazi. Ibi byatumye akura mu buzima busanzwe kandi burimo kwisanzura atari ku gitutu cy'uko ari buzaragwa ingoma. Mu bijyanye n'amashuri Elizabeth na murumuna we Margaret bigishijwe mu rugo n'abarimu bihariye bari barabashakiye. Mu masomo yize harimo Igifaransa, imibare n'amateka. Aya bayabangikanyaga n'amasomo yo kubyina ndetse n'ajyanye n'ubugeni. Ubwo intambara ya kabiri y'isi yatangiraga Elizabeth n'uyu murumuna we bahungishijwe hanze y'i Londere. Muri ibi bihe kandi nabwo yaje kumenyekana binyuze mu mbwirwaruhame yavuze mu 1940 aho umuriza abana bagirwaho ingaruka n'iyi ntambara aho yagize ati byose bizarangira bisubire mu buryo Imana izatwitaho ubundi duha intsinzi n'amahoro. Ababonye imbwirwaruhame ngo batunguwe n'ubuhanga ndetse n'ubwitonzi bwa Elizabeth wari ufite imyaka 14 gusa. Yongeye kugaragara mu ruhame mu mwaka w'1942 yerekwa ingabo z'Ubwongereza. Ni igikorwa cyabaye nyuma y'iminsi mike ahawe na se umwanya w'icyubahiro mu ngabo z'ibwami uzwi nka Colonel in Chief. Nyuma y'iki gikorwa Elizabeth nibwo yatangiye kujya agaragara inshuro nyinshi aherekeje ababyeyi be mu birori bitandukanye byabiraga mu Bwongereza. Mu 1945 Elizabeth yagiye kwifatanya n'abandi bagore bari mu bikorwa byo gufasha abasirikare b'iki gihugu bari mu ntambara. Nubwo yabikoze igihe gito Elizabeth yagiye agaragara yitoza gutwara imodoka z'intambara yiga no kuzikora igihe zapfuye. Elizabeth kandi amateka avuga ko yabaye umuragwa mu buryo butunguranye ubwo isekuru wa Elizabeth umwami George wa gatanu yatangaga mu 1936 umuhungu we w'imfura ni ukuvuga umwami Edward wa gatatu yimye ingoma. Yarimo ukunda n'umugore wo muri Amerika witwa Wallace Simpson. Umwami Edward wa gatatu yaje guhitishwamo kuguma n'ikamba ry'ubwami cyangwa kuri hara kuko yateganyaga kurongora umunyamahanga ndetse byaje kurangira uyu mwami ahisemo kwigumanira n'uwo mugore. Birumvikana yari yakunze ikambara ritanga. Ibi byabaye nk'intangiriro y'urugendo rw'amahirwe kuri Queen Elizabeth kuko ikamba ryahise rifatwa na se umwami George wa gatandatu mu 1937. Umwami George wa gatandatu yitwaga Garuberi yafashe izina rya George kugira ngo akomezanye umurage wa se. Elizabeth yimye ingoma kuwa gatandatu Gashyantare umwaka w'1952 nyuma y'uko se umwami George wa gatandatu atanze. Yimitswe ku mugaragaro kuwa kabiri Kamena umwaka w'1953 ubwo yari afite imyaka 25 gusa. Yiswe Elizabeth wa kabiri kuko yari ahuje izina na nyina muri icyo gihe wafatwaga nawe nk'umwamikazi kuko yari umugore w'umwami. Mu gihe Elizabeth wa kabiri we yari umwamikazi kuko ari umurago w'ingoma.
Ikindi kizwi cyane kuri Elizabeth mu bijyanye n'urushako nuko yarongowe na mubyara we mbere gato yo kwima ingoma kwa 20 gushyinga umwaka w'1947. Elizabeth yakoze ubukwe na Philip Mountbatten akaba mubyara we ariko wa kuri. Elizabeth yahuye bwa mbere na Philip umwana w'igikomangoma cy'Ubugiriki Andrew ubwo yari afite imyaka 13. Bivugwa ko icyo gihe Elizabeth aribwo yatangiye gukunda uyu musore wari ukiri muto ndetse ubucuti bwabo buhera ubwo kugera aho bisanga bari mu rukundo. Urukundo rwabo rwabanje kwitambikwa na se wa Elizabeth kuko nubwo Philip yari afite inkomoko mu muryango w'ibwami birumvikana mu Bugiriki no muri Denmark nta butunzi buhambaye yari afite kandi akagaragara nk'umusore w'igisare mu 1948 Elizabeth wa kabiri na Philip bibarutse umwana wabo w'imfura bamwita Charles naho mu 1950 bamukurikije umukobwa witwa Anne. Nyuma babyaye n'abandi bahungu babiri umwe bamwita Andrew undi bamwita Edward ndetse uwo Charles twakomojeho niwe kuri ubu ngubu wamusimbuye ubu akaba ariwe mwami w'Ubwongereza. Nge nitwa Mupenda Joel ni nansoreje ikiganiro cyacu ndabashimiye mwese twabanye duhere mu bindi biganiro. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari. Niba urimo kureba aya mashusho nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si, abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. RedBlue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze RedBlue JD. RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. RedBlue JD.